Uretse gato. Ibintu Abarundi mwigize, ibintu Abarundi mwigize, wirirwa uturongorera abagore, wirirwa uturongorera abagore. Ibyo nibikureba ndabapfubura nyine. Kuri ino shoge ntiwacika mwa, kuri ino shoge ntiwacika. Reka twumvikane. Reka ye. Natwe abana dukunda zirimo comedy. Sinzi ubusambanyiriza umugore koko. Ubu ngubu mufata nkamufata, ariko ngo numva ngo ni umuntu, umugabo turuka ukomoka. Byihorere mwana, byihorere, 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 byihorere rwose pe. Ibiki? Cye mukahitaza mwa umugore wanjye koko kweli. Nese nawe wowe ko uri kuza wivovota iby'abagore, nuko uri kwisa nawe ndi kuvuga iby'umugore. Bitove, bitove. Eh. Umukahitasi ndongora umugore kuva mu gitondo kugera nijoro mwana. Mbese ubwo ninde ko njyewe rero, cyangwa uri kunyoberanya? Cyangwa ntabwo kuyoberanya Njye mwana. hari ikigabo kijya kiza iwanjye, ikigabo ngo kivuge Ikirundi, umugore wanjye akaryoherwa, ngo kiramusambanya, ariko Uzi ko nanjye aricyo mwana. agahinda Iki karangiye. Gikahitasi noneho njyewe umugore wanjye tugeze mu buriri, arambwira ngo we nta kintu wishobore, ngo ndashaka Umurundi, ngo arishakira Abarundi pe. None se Umurundi yamwumvisemo iki ko Ariko ntabwo niba umukahitasi w'Umurundi afite umugongo nk'utari uwacu, None akaba afite igitsina kimeze nk'icyari icyacu, umugore wanjye rero amwemera kubi. Njyewe mwacabye. None se basi se ni ibiki amukurira twebwe tutagira? Ni amagambo. Se nawe umugore wawe nawe aramurya? Byora yaramumaze, noneho nkeka azanyangiza n'ibirwayi bivuye mu kindi Ngo gihugu. Mwana kasha basanga Ikirundi yagiye bita umutezi ibyambura urugo. Ubu ngiye nabibwirwa. Ngo ni cyaragati, ni cya giswera kimwe cyayigira ngo ni ragati. Njye no kunyara nkahagarara nkatekereza ko ziza nkawe wasanga cyangwa ujya yaranyana. Twasa cyarakwanduje Ni umutezi. ukujya kwisuzumisha. Ngiye kangwiza ukuri bitobye. Eh. Ubu njye nafashe umwanzuro, nafashe None se umwanzuro. tujye uwuhe mugambi? Basi njyewe turebe kuri muntu twamwica. Oya, ntabwo ari ukujya umugambi, njyewe ibintu namaze kubisoza. Turi abagabo babiri, dukwiriye gufata mu mutwe tukamwigaho rwose. Noneho njyewe umwanzuro nafashe ubu ngubu, Ni uriya mukahitasi ngo ni ragati, Eh. ngiye kumuhiga natereka ko ndamubwira amagambo abiri yonyine, arareka kundongora Basi umugore cyamwica. Reka ngutere inkunga ngufashe kugenda kumuhiga. Oya. Eh. Njyewe tugiye yavuga yenda yanakeka ko ari ubwambanyi twakoze, ariko njye ndashaka kumwiyama ku mugore wanjye, reka No, mbanze ngende. Kuki wumva ari wowe wamwifatanya kandi nanjye afitiye uruhare ku Mwana mugore wanjye? Mwana, ubitova ikintu utazi. Ugenda umuhiga. Mane nkubwire. Eh? Uzi umugore wanjye ibintu afite mwana, njye biri kumbabaza mwana, ahubwo mfite amanya mwana. Buriya reka nkubwire, wakira muri uriya mugore wawe nta kuntu wazamunkopa nkaguha n'uwawe. Gakopwa ifuni gahambirwa nawe kuko umugore wanjye se nicyo Kirundi ashaka kukica kiga kikinyurira umugore. Biriya binyura mu rundi akurikira ko nanjye byanyuhagije mani. Yampaye Umugore wawe ufite urwandiko wowe. turashize. Mufite ariko Cyangwa se nawe ujya ku mugore wanjye sasa umujyi we naguhanye wowe. Oya, njyewe Wowe mpamvu wankanga. nakubwiye nayo ngiye kukugisha inama, uriya mugore wawe afite ibintu biryohera. Umva kamubwize mwana, reka njye kureba, ndamwica buretse, ndamwica jewe. None reka narebe nanjye ahubwo njye kumureba. Mpamagayira. Aba bagore b'abandi rero jye nirigwa ndajya bazamura gusubira mu Burundi. Yeye ndebera n'icyamanyo feke ndaga cya kigore gifite n'amanyo manini. Eh, N'imiti ntibayifata. eh. Mugabo yagiye. Yesu. Oya, wowe agiye uca umbwira agiye kujya ku kazi. Eh, ako numva ijya agasigaye yararose akazi k'ikiyedi. We wakigenda ndacyanza we wa no munsi ndi no kucyanga, uno munsi ndagupfubura. Kuri uriya munsi byari byaryoshye, uzi ko nagize ngurangura ahantu hahenze ndakese. Oya, nta ngorane, je ndaje, wewe itegure sange wanoza. Ahubwo uno munsi asha n'amasaha 1000 ndake gusa kaya kagabo kanyeka katakugerezaho ndakese, je ndagupfubura. Ewe washyushye, gereka nze twigirire ibyo twigirira ubundi. Ariko uno munsi ngira ngo uraba n'100,000, wa munsi wa mawudumbise nkane nta kintu twamarene. Uzi ko navuye hariya ku kabare ndayamaze ndake. Oya we, reka nze wowe gira ewantu nateke na ekare y'ingonu, uno munsi mva ngaho ndanariye gusa utamenda umugabo wa umunsi yadufasha azahita nyica ndakese. Eh, witunganye ndaje. Okay. Oya, nta bandi bantu turi kumwe. Okay, reka nze noneho ndaje rero, uretse gato ngiye kuhashika, ndaje nta ngorane. Sawa. Eh. No. Mana yanjye, kumana, kumana. Uriya Murundi, mana, Imana ifashije gake tugahura byonyine. Cyumva andongora umugore guhera mu gitondo kugera nimugoroba. Umugore yarangize ngo nta kintu ushoboye, ndamuhitana, ndamuhitana. Jesus is Lord. Mayi, uramenye ako kantu ni kabi. Ariko uriya mukobwa, madanza cya genda agiye, nzogaruka n'akenshi. Ako gusa uraryoshye umuntu yagutikuye ndaga. Reka ngende, reka ngende. Gashiremo. Mama yako na mama we. Je mbisa nitahire we kunyitambika bya. Ubu niriba uriya hejuru y'umugore wanjye. Dore ibyo by'umugore wawe nijye nakubwiye ushaka abagore. Umva, buretse uri kujyayo ko mushaka kugenda. Ndimo nditahira je. Ariko Imana y'ibibazo kandi wiriwe ku mugore wanjye. Genda mutikwe, nditahiye mbisa. Ahunda Abarundi i Burundi ni abagore babaye, i Burundi ni abagore babaye. Njye ndi kwaza amagambo. Bariya I Burundi ni abagore babaye. Bariya ariko ntibaryoshe nk'abintu ne ibyo mu Burundi nibyo mu Burundi. Je ndi mu Rwanda, ngomba gupfubura abo mu Rwanda kuko nibo baryoshe mu Umugore wanjye yanyangiye iki koko kugira ngo umwirirwe hejuru? Oya. Kandi We burya hari impamvu. Njyewe njya mu kazi mu Hari kiyede. impamvu. Reba akaboko ufite, uca ureba ipinya we kano kaboko urabona gakora akazi. None Yo kabisa nigire umvize, reka nkwerekere. Wakika sawa urasi. Hasi mu magambo make ushaka. Amagambo ni abiri. Njyewe nta kuntu bazazora buri munsi nyicundebera ku mugore. Yamutikura ahubwo ugeze kuriya mugore wawe araryoshye. Subireyo se ubwo nanone burya nosubira burya. Kuri ino shuro mwibira akabanga. Nihadapfa njyewe harapfa wowe. Ariko wewe wapfuye rero kaba. Umugore ku mugore wanjye. Ushaka kurwana basi. Ku mugore wanjye. Wawe bisa ahubwo. Umva, buretse gato. Ubwo reka nigire ubwo. Buretse gato. Ubwo reka ndagusigira. Ibintu Abarundi mwigize, ibintu Abarundi mwigize, wirirwa uturongora abagore, wirirwa uturongora abagore. Ibyo byo nibikureba ndabapfubura nyine. Kuri ino shoge ntiwacika mwa, kuri ino shoge ntiwacika. Reka twumvikane. Reka ye. Ubwitasi wawe nifatiye ku mugore wanjye none akimunnye umugongo ye bawe, niba kiwisi, niba ari iki tuma umugongo kiwuturikije we yo baba we yo ko nagera mu rugo, mana yanjye yo. We mugabo. Yo. Kurira kurira habaye. Cyangwa nabyore rwa rugabo nufatiye ku mugore wanjye rurankubise none Uruhe rurangiye. Se kandi noneho cya Kirundi? Ni cya Kirundi mwana. Baba we. Ahubwo ni mwana, fasha unyandazi ungeze mu rugo pe. None se none se wavunitse? Umugongo mwana, fata Ikibazo unyandazi. se ko nari muganga ngo ndagusuzuma? Mu rugo byonyine mwana. None se. Ngeza mu rugo mwana. Ugeze mu rugo? Byonyine. Ugeze wasanga rwagiye iwanjye. Oya, we banza ugeze mu rugo. Ariko si uyu mugabo noneho ibi ni ibiki? Nawe, None kirabishe reka we. mufashe ariko nanjye ndahita njya kwitaba hasi wanjye. Jesus is Lord. Mani rero reka nkugeze hano nigendere. Nta kibazo, urakoze. Reka nari muvande gusa urwara ubukira. Nta kibazo, reka ndebe ko umugore arimo. Nese chérie, kumana wawe wambaye neza ugiye hehe? Ubwo se ko rumva utakabaye iki? Byibure nguteye na rwa runguru wari ugupfuba none rumvunye umugongo. Ariko se ubundi wowe urwana ni iki? Nese chérie, bajye bahora bakurira koko, ndebera koko nguko. Narakubwiye njye rero ndigende, ibyo ntabwo bindeba. None se Ubu njya kurwana nabo nkande? Nese koko uragiye koko utanantekeye n'uturyo? Ndagiye. Ntabwo chérie uragiye. None ubu neza ko uragiye, ariko mwana wanjye, ubu nanone bagiye kukurya, ariko mwana we, ibibazo mubona byo mwana we. Nkorera sub, like, share na comment maze undemere.